Smile ko wowe kunyabiza bite Smile ndakwabiza se nge uri ihene uri inka Kwezi wanjye nicyo ndi kwibaza kumamagara ngaho ndi ihene reka manze nkubwira ikintu cye ngiye ndashaka kumenya igihe uzabyukira bro uwo uryamye gwira kwa mbere kugera ku wa kabiri ndibaza amafaranga tuzakura ndabyuka nkora iki urabyuka iki wajya no kwiba kugira ubwenge nibyo bakamfata bakanca amaguru n'amaboko se nakongera kubaho gute reka nkubwire sibye ko wenda ubwashize twagize imyaku ntabyo ubwashize byo wina binyibutsa mbabara utanyibutsa ibintu byo kungira umuganga mbabarira kwibutsa ninde kigoryi buriya abakoze ubugoryi cyane wowe kigoryi wamase wowe ni gutumbesha ngo hari umuti ngo witwa cicayi nazi niyo biva niyo bijya ngo nzi warizanye mbikubwiye je nazanye nazi ndaga rero wazanye ura muti se umva bira byarangiye muvande nabyo kurangira kandi ntiza location ntukaje ushaka kundakara indakare mbagirigira ubwoba kuzanya ka location ubwo nkuramo ibintu biba ariko n'umunsi ndashaka kurema ikintu cyiza uzana igitekerezo twumva ikintu cyiza ariko mu bitekerezo ugiye kuza ni ibintu bijyanye n'Imana bijyanye n'Imana rwose na muvandi numva birimo amasengero ubwo biremewe na leta n'Imana kabeza n'abaturage nibyo nari kuvuga ngo nundi cyaje twatetse imitwe mu rusengero biranga izo mbwa se uri guca ku gipangu zacu bizana nabari ikibazo cyawe n'icyo ngicyo niyo abantu basukuriza abandi niyo abaturage baguhiye baramiga se bazangura bari kindi gushaka ubundi bwa mbere twakoze urusengero amini ibitaro reka none twikorera icyo bita urusengero aya Kaizo uyu munsi ndakunaniye pe urananiye se urusengero nanira ugiye kwicwa n'inzara uriya aho kubimba erega washaka ubundi buryo kugira ngo ujye kwiyahura ureba ubwo se n'indura abapastor kwiyahura ureba kuruta kujya kurya kono muri site azko handitse kono mwitaje azko handitse ubushize wabaye muganga nabonye ibyo wahoreye ndibera pasteur nawe uje gushaka abantu ubuse ko wari wabaye ingirwa muganga uretse gato niba warabaye ingirwa muganga ugakora ubugoryi bungana kuri ibaze none yuba umuganga ibintu ari gukora none ushaka kuba pasteur mwe nimba ushaka kumuba none nimba uzi igiswahili ukabase n'icyongereza ba pasteur aho kezi kuri ikigoryi igihe cyose twabanye rwo rabona kuri ikigoryi pe uri debile none se urabwa ngo mbe pasteur nguzi icyongereza uzi igiswahili uyoboye ko narangije mu gatatu primaire none mba ngira ngo ese uba wibagiwe ko uri ndagira ngo ujye wibuka urwego uriho ariko ngewe impamvu uvuga gutyo mbona abapasiteri bavuga kandi nanjye kuvuga ndabishoboye kuvuga ni kimwe no kuvuga ubugoryi no kuvuga ibintu bigambo bipfuye ni ikindi reka nkwereke ninjye uriwe pasiteri kongera bizi ko uzi icyongereza icyongereza ndakivuge twumve ubidati ubiki ubidati icyo ni icyongereza cyo muri Nigeria shaka naza ndi okocho muri Nigeria sibyo cyangwa se ucukukwemo icyo ushaka cyangwa se okay reka numve kuchiza igiswahili Kiswahili na kizungumuza sana sasa rero grand frere unaona unaona ndakaze shaka akora kandi muri giswahili ndakizi buriya utagira ngo kuba mu biryogo n'ibyagize ikintu bimfasha ibyo mvuga ngo buriya rero ntukabone kuba umuntu mureshya ugire ngo yize muri kumwe je nize kera niga neza wiga we wize nk'ibitamba wize neza wararangije mu wa kabiri secondaire wize neza mu wa kabiri nageze uri he mujye mushima aho umuntu ageze niyo mpamvu ari ikintu nkurusha urumva ngiye kugenda rundi ngenda aba pastor ngare nabwira akazi kanje kujya kuzana abantu kandi ukababeshya abameri abakobwa beza nyine nkababwira gute babwira ko ari urusengero rw'ubuntu mu rusengero rw'ubuntu se hari urusengero ubundi rwishyuza njye kubasaze kandi insengero zicuza muri iyi minsi ubu natana tubishyireho agashimwe k'ituro cyangwa uvuge ku maturo ntariho natwe tuvuge ko ari ugutanga icya 10 niyo mpamvu bakwita pastor from Kenya reba kuntu urinjije nese icya 10 ni iki amaturo cyane n'amaturo njiji manya ngo arya uzi bibiliya ngende injiji birase zabura ariko uretse mbere yuko tujya kuri bibiri ngende injiji ujya uriyo gake wowe kabiki ngende pastor wowe kabiki pastor urakwepa uruki rwanjye kwanza reka nzane bibiliya zirahari hano rero bibiliya zande se ukeneye bibiliya y'ikibo nyine reka nkuzane bibiliya n'indi yo kuza kujisha wowe genda uzana abantu njye uransanga hano bibiliya okay baze ko bimeze ujye kujya muri cya cyumba cya hariya gutyo urebe ku musego w'iburyo mashaka twihutisha ibintu rero nicyo ndi kuvuga kubirinda ejo ubundi kutagiye ku baganga nagiye kureba abantu nkajya mbona bari kumbona nk'igisambo wirinde uvuga amagambo meza kandi bibiriye sawa reka nanjye barebesha usoma zayobiri God have mercy upon us.
ni igitangaza, ni igitangaza, yewe umunyabyaha ntakiza. Ni igitangaza, ni igitangaza, kubona Kevin yahawe agagi. Haleluya, amen, haleluya, amen. Bakristo bavandimwe rero, uyu munsi nkuko twabisengeye mugira ngo amen, amen. Nkuko twabigize gute twabisengeye, narabasezeranyije ndavuga ni ngomba kuganira n'Imana. Rero Imana uyu munsi yatugendereye inyuze mu mushumba wo guturuka mu gihugu cya Kenya. Amita Kezi ni umupasiteri guturuka mu gihugu cya hehe cya Kenya. Mugira ngo amen, amen. Ndabasezeranya ko uyu munsi ibimuga biri burebe nako bigende. Yesu arabikoze. Impumyi ziri buze kugira gute, ziri buze kureba. Rero Kevin, nagira ngo turi no kwakira pasiteri wacu guturuka mu gihugu cya Kenya, utera isengesho tumwakire dusenga. Amen. Yesu tuje imbere y'ubwoko bwawe. Amen. Nukuri data twari dufite ibintu byinshi bitubangamiye. Amen. Turagushimiye ku bwa Kezi wemeye ko tugenderera. Amen. Turashimira ari kudushimira Yesu. Yesu turagushimiye cyane. Ngo data bana natwe. Amen. Papa ubane na Kezi. Amen. Turagushimira koze data. Amen, amen. Le Jacques, Le Jacques, les gens, donnez-vous, Masarie, Frère Jacques, Frère Jacques. Amen, amen, amen. So, ndugu zangu, aravuze ngo kutoka mu Rwanda, araturuka mu Rwanda, ndako yishimiye kuza mu Rwanda. Sorry gato. Mungu anasema, Imana iravuga ngo mnapenda makuta, mukunda gusenga cyane. Sasa mnataka kuwaambia rero uyu munsi Pastor Canisius, kwa nini mnajua mnapenda makuta, bakunda gusenga cyane ku buryo yifuje guterana namwe. Mnataka kuwapatia bikuta, arifuza yuko uyu munsi abana mukize. Amen, amen. Haleluya. Mungu atusalimie. Aravuze ngo yabishimiye cyane akibabona. Minatoka mu Kenya. Aravuze ngo yaturutse mu gihugu cya Kenya. Pale tunakula bijumba, tunakula bilayi. Ngo bakunda abantu bose bakunda ibijumba ndetse n'abantu bakunda ibirayi. Sasa minasema Kiswahili, minasema Kiingereza. Ngo ari hano kugira ngo abigishe mu ndimi zose, yaba Icyongereza ndetse n'Igiswahili. Miye minasema ndajya mbasemurira. Wewe mimi. Amen. Ndugu zangu, aravuze ngo muri Yobu 37 38 kabiri gatatu banasema, baravuga ngo Mungu anakuja abapate abantu mwese murwaye mubembe muturuka mu gihugu cya Kongo mukaba mwaje kwifatanya n'Abanyarwanda. Nasema banatoka mu matongo, banaturuka mu cyaro cya kure. Jésus, unajua Jésus? Imana. Sasa wewe bana, jina lako ni? Ari kuvuga ngo inasema ninapendaga sana. Aravuze ngo aragukunda cyane, aravuze ngo arabakunda cyane pastor wacu. Twakomeza. Continue. Bayambie sasa bakuna na mujinya sasa ngo kubera iki abona mutishimye kandi mukaba mukwiye kuba mwishimye muri. Turishimye. Wanasema Mungu anataka kuwapatia chakula. They are happy. Happy. English. Continue. English. Aravuze ngo Icyongereza. So English, tell you
aravuze ngo arabakunda cyane. Umunsi wa mbere agitekereza kuza mu Rwanda yumvishe yagana urusengero rwacu. Going. Haleluya. Amen. Mungu anasema aravuze ngo arabakunda cyane. Atakuponyoka. Ngo umuntu wese ushaka guca mu nzira nyizimbeba, atakusafisha. Umuntu wese ushaka guca mu nzira z'umugoryi z'ubusamo, kula, senga, omba, nta kintu na kimwe azageraho muri ubu buzima. Vugira ngo amena. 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 Sasa ndugu zangu, arabakunda cyane nikavuze. Yes. Mungu, Imana amenipatia, irashaka ko mujya mu murongo muzima. Yes. So English. Aravuze ngo mu Cyongereza. English. Ngo mbere yo gusenga iyo bari muri Kenya, barabanza bagatura kugira ngo gutura. Yes. Buri muntu wese uri hano. Buri muntu wese uri hano. Pastor. Dutura tumaze kumva ubufunguzi avuze uko bakora muri Kenya. Rero turakora nkuko tubikora hano. Apana. Pastor ko ndi kumva ari gusubiza mu Kiswahili ariko avuga asubiza Ikinyarwanda. Azi indimi nyinshi. Apana. Aravuze ngo arabakunda cyane. English. Icyongereza. Ezra. In Ezra. Mu gitabo cya Ezra. Book. Read. Yego harimo amagambo y'ubwenge. Read. When. Aravuze ngo agiye kudusomera muri Ezra. When you igihe cyose. Stand up. Yeah. Stand up. When you stand up. Igihe cyose uzafata umwanya ukajya mu rusengero. Drinking, eating. Ugafata umwanya ukazana amaturo ukatanga. Amesema. Aravuze ngo anasema inapendaga sana. Anapendaga the word of God. None se he like word of God. Okay. She is girl of God. Yes. Muri Kenya no mu Rwanda nago banditse ibintu bimwe. Kibyo muri gusoma. Mu bijyanye n'iki? No ni ijambo ry'Imana. Wowe uri gusoma gute? Dusomere. Reka dusomere. Problem. Oya nacyo. Problem. We have a problem. Yes. Which problem? Ufite ikihe kibazo? Byo muri gusoma mwaho ngaho byanditse naga ibyo byanditse. Aho handitse gute? Dusomere. Mwaka wa 3. Yego. Wo ku ngoma ya Tesoyi mwene Era umwami w'abasi. Ku ngoma yande dusubiremo ku ngoma yande. Ku ngoma ya Yesu. Nari mvuze gucyo. Matulo. Nabumvishe ijambo matulo. Amatura. Ku ngoma y'uwo mwami niho hatangagwa amaturo kugira ngo. Mfite ikibazo. Yego. Ngira mfite ikibazo nshaka kubaza uno mupasiteri. Ibibazo ni nyuma ni utaza n'ibibazo byawe by'ubukene mu mwanya wo gusenga. Matulo. Good money. Aravuze ngo pasiteri wacu yishimiye yuko mugiye gutanga icyacumi. Icyo bita amaturo. Nkuko mubizi tugomba gufata ibya Kayizari tukabigira gute? Tukabiha Kayizari. Iby'Imana tukabiha nde? Tukabiha yangu. Muvandimwe minataka turashaka kuturamburaho ibiganza ukadusengera. Yego nyuma yo gutura nicyo gikorwa kirakurikira. Urabonetse muvandimwe kutabimubwira se ko dushaka dusengera. Ibyo bigira ikibazo nibyo bikurikira genzi gahunda. Okay. Sasa muleti matulo minataka kusema so rero turi gukomeza. Aravuze ngo dukomeza wowe wo ku ruhande wabuteye akaririmbo ko guhimbaza ndetse ko kwinjiramo mu mwanya wo gutura buri wese akaza gatanga ituro ryishimye hano. Amen. Good man. Ni nziza yangiye neza mutima wanjye himbaziyo Mana. Ni nziza yangiye neza Mungu wangu wanjye himbaziyo Mana. Himbaziyo Mana. Haleluya. Imana irabakunda cyane. Mungu asifiwe. Imana irabishimira irabakunda. Sasa bale Mungu God man. Pastor wacu aravuga ngo
wowe uri gukomeza kwizirika ku by'isi. Haleluya. Wowe ukomeza kwizirika ku by'iki? Haleluya. ku by'isi Ni ukubera iki utabirekura You will die. ubashe kujya mu nzira nziza yo gusenga, ngo ubashe kujya mu nzira nziza yo gusanga Imana, ngo ubashe kujya mu nzira nziza igana Imana. Loli. Icyo nibaza ni kimwe, ari nacyo nawe yibaza, ari nacyo nawe wibaza. Kubera icyo abagabo bagufi mwese mwanze gutura. oya burya pasiteri umuntu atanga iyo afite kandi mu nzu y'Imana zitegeko ngo umuntu atange. Kandi ikibazo cy'amatsiko nayo batuye bashiki bacu mbonye mu pasiteri uturutse muri Kenya bitse mu ikoti niba ryarabaye igiseke niba ryarabaye iki pasiteri from Kenya nta kinyarwanda wumva na kinyarwanda yu Soli umasema nguvuze ngo amafaranga y'amanyarwanda kaya bisabonye ari amanyarwanda mulete. icyo si ikibazo, naga y'amafaranga araye, naga y'amafaranga araye, ayo mafaranga nayitorero. Haleluya. Ayo mafaranga nayo gukora umurimo. cyo yashyira muri Bibiliya. Ibyo si ikibazo, Sawa kera. aho yabikwa hose si ikibazo. Icyo nibaza ni kimwe, kuki abagabo bafupi, kuki abagabo bagufi, kuki abagabo b'ibicimbo banza gutura. ijambo ry'Imana riravuga Imana ntabwo ireba abarebare n'abagufi. Utangiye kuzana mise atanga Mungu asifiwe. asifiwe sana Mungu asifiwe. asifiwe sana I don't know talking. Ntabwo yibaza ukuntu abantu mwamwe mukijijwe mwamenye Imana mwifata mugasuzugura Imana, I don't know mugasuzugura umukozi wayo. talking. Okay, ari kuvuga ngo umuntu wese uzi ko atatuye nazane bene wabo hano vuba ature. reka mbabaze like kuri akunaye kugira gutya ukamenya ibyo avuze. njye kwanza buretse nari nacecetse. Iki kirimi ni ikirimi cyo muri Kenya cy'abantu bita abagoshi. Abaki abagoshi ntabwo uvuga ariko ukora geste umuntu akamenya icyo ushaka kuvuga. Pasiteri Yego, nacecetse. aba bantu bakomeje baravuga bagira nabihuriye bose bari kwivugisha kugira ngo nganatoka wapi ngo nawe natoka wapi. I have a question, Pastor. ufite ikihe kibazo? My question goes with that man. Do you know English? I'm talking to English? you. Yeah. Ikibazo ni njye kireba. From Kenya, English. I know English. Yeah. Me and you are going to use English. Yeah. English next time. No, next time. today. Question next time. Question next time. Ikintu kiriho ni kimwe, nuko In Genesis chapter 1 verse 1, the Bible says that on the first day God created a sun. You see? And God created the earth. Yeah. So why don't you I have a question. You're from Kenya. Which Kenya, yeah. which Kenya, language do you English, prefer? Pastor, Bible, I'm me, asking trust. you, which language do you prefer? Kiswahili? uri gukoresha urwego uri mu Shangani ibyo mubereke nabisi ibyo muri bigo ibyongereza kuko avuga ikinyarwanda. Usiko pastor avuga ikinyarwanda. Rero abasobanura nimumusane yego uwo muniga mushizeho by'abantu narimba Ichazano. Wachana imigani. Mushire nanjye ndabazi. Injege nawe n'izindi magari. Nanjye ndabazi. Ndabazi n'abateka bamubwira inshuti yawe n'abateka maze Mbega iki cucu. wari ushaje. Ntabwo nashaka amafaranga yacu kwibira. Amafaranga yanjye. Dusubiza amafaranga. Amafaranga gukura hano. Dore yafite. Gira kubafu. Wayabitegera mu bikoto. Nagira kubafu. Nagira kubafu. Reka mbabwitse. mutuze icyaha turacyemera, Sibyo. None kuva mukeye. ariko mu rwego rwo kugira ngo tworoshye ibintu Uroroshye iki? Kugira ngo mugame kusaba. aba baniga uko ari babiri. G narimba. Kevin tutabicara kaduhamagara. Izinjegera ngo Frere Jacques sha. Woraze ni Tubonye nk'ibigoryi. Icarata gucika. Icarata gucika iyo ngege. niko ko ibyaha turabyemera. Yego rwose twafashe umwanya njye na mugenzi wanjye Kezi dufata umwanya wo kuza kubateka imitwe, muradufashe turabyemera. Ariko ikintu cyabikemura ni kimwe, ndekuyeho gato cyabikemura ni kimwe. Murapfuye